Nakazanye shambonye agatoresho. Uvuye kukiba kwa ndera. Aragiye, ndubizi. Ngo sha umaze. Habe no kongera gutoba amabyi naho amabyi komere. Ah, waryoshe sha. Wasaga igiye Mukire, gusohokana mukire, karibisa. Bwihera. Mbagare ngiye mbana sinakwishinga njyewe mbagare. Kumura mutandangiye akazi si njyewe. Nakurangiye mubona akazi umuntu azabaho gutemwa. Iby'akazi usangiraga nandi amafaranga. Umujene yafite wenyine. Reba cyagiye ejo bundi twarahageze ari kunywa bwa buyuriyu. Bwa yuri- Narikozeho yankubise urushi rw'indo uriyibagiye. So mwaba mutarangiye umuntu akazi koko agasangira nanjye n'umuntu. Ujyaga uraje gushaka abo muzisangiraga, gushaka abadamu. Kanigendera ubwo nibubona akazi. Kuyajyaho. Wambaye igikweto wandagitiye ico gikweto wose wabonaga kibuze. Agiye kuyajyaho. Tuba tuyafite, nibubona akazi ubwo muzambwira nyine tu. Oya, nta by'akazi niyo nakabona ari ako gushinga umuntu nzakunokurangira wewe. Eh. Sawa, Ibihe sawa. byiza, reka natwe twigire umuntu ariko arabona amayikiro cya nimugoroba. Aho nawe uri umunebwe, nose ndimaze iminota 40 ngusize uri gukora. Wakoze iki? Koko ni izina ry'Imana ahubwo kiri gucukura. Aho kuri rwatoba. Nose ugiye gushinga isigara. Wanashingwa. Ni ukurandura utu twatsi Yego. kugira ngo imyaka zizamuke neza, ariko ubu ngo tubwiraga. Ibisi ni amabuye. Ubwibyo rero. None se nyine. Ariko uriya muhungu mwameze neza. Uramugaho yagiraga nda. Washangazi wababaga muri Kongo ngo ni umudiaspora. Amadolari abayafite. Ubundi Akazi kanone njyango gito. Buriya bosi twashaka umuntu tukamusaba avansi, umuntu agakora no kunywa n'ikintu. Ukaneza ishora y'amadeni y'abantu bubagamo. Wamuhane ako dukore turebe ko kwaguga kane. Ibindi byose turayigira. Washawe niko nawe wagira uvuye iwanyu maze Kutura. kurya sha. Kutura, kutura. Sha. Komereza. Aga mateke sigazera ryari? Nshaka abapeti nyine tu bazaza gukora muri cya gipangu cyo mu rugo nyine tu, bagakuramo amasuku, bakuramo ibyatsi nyine birimo ndani. Ku bintu bijyanye n'akazi ko mu rugo se? Oya, ntabwo ari uko mu rugo nyine, njye nshaka abapeti bajye baza nyine bazaze mu rugo, hari ibiboro by'ibyatsi byameze nyinshi nyine tu, manjye njya ngira n'ubuzima ni viye nyine, sinzi ko yagiye muri Kongo se. Turahari twebwe, imbaraga turazifite. Ako nawe ubucanga walayi. Nose muri bangahe man? Muri bangahe menshi ndenge ni ibipeti walayi bifite power, bifite imbaraga man. Ahubwo biterwa n'abo ushaka ko twe. Nshaka abapeti bafite imbaraga nyine tu, ku buryo harimo n'ibivuye binini cyane by'abadanje man. Ahubwo se man, ngiye hano hepfo kuri wa rujeni rwitwa Segito rudi 16,000. Segeta se n'uri guhiga? Wa rupeti man rumaze icyumweru rukumbesha rukungatakata man, je tukora ndufata ndakuramo ingoto wala. Dore Segeta nsanze bari guhinga hano hirya, mbonye bari mu kazi, ndababwiye ko mutandangiye akazi, barambwira ati wapi, ngo ni akazi bandangira. Bari hano ukatiye hano imbere hirya wahita Hano ubona hepfo gatoya? Bari guhinga. Wa rujeni ndufata nono ndana brad. Dore ubwo simba ukagerayo ubwo uzatubwira natwe ko ako kazi tuzakureba, kuko twe turahari. Ushaka ibipeti bifite power man. Sawa. Ndani imikino turagije ndakiritse ngo ngere kuri nje n'umugore macha turamenyera man, tuzi ko ibipeti byo bikimenyera, ariko nuko nitanga gisumbuka ngwereke ukuntu ndi n'umugore wese. Man, petit, wese gito. Wese gito. Baguhamagara mwa. Segito. Icyo baguhamagariye. Segito. Icyo baguhamagariye. Man, ibyo umenyera bana kugero. None se none muri Gira mideni. vuba vuba man, gira vuba vuba. Agabanya umunwa wambwa. Kugira ubone yuko ndi n'umugore. Gira vuba vuba gaswe. Gira vuba vuba man, pambereza amafaranga ganjye. Amafaranga? Man, pambereza amafaranga ganjye. Amafaranga nakwihanganiye kenshi. Aya mafaranga gawe, none se simba. Nakwishure bose ama advance. Nakwishure. We, njyewe ndi kubyemera. Amafaranga ye. Njyewe ndi kubyemera. Ukuri kw'Imana mwizi minsi nari ngwaye asima. Nari ngwaye asima. A few moments later. Ndawanjika. Abaye. Ntabwo wanjika. Wagenda wishe umuntu uvuga turanjika. Ko apfuye. Jya kwa muganga. Ababarira mwana Ntabwo wababarira. wanjika njyewe. N'abandi wahaga n'abayobozi. Usinisha umuntu oya. Aramwishe umuvandimwe wanjye, aramwishe koko. Gahanga bitandatu cyagira ikona nayakura ubwenge ni butazanyica buzangiza wadapfuye ndetse ndapfa gupfa zabambura ahubwo muzapfa. Yewe agateresho kanjye nigendere. Ewe ego warupfuwe. Ababosi ewe. Uri muzima? Sinashaka kunyica tena. Yewe narakubwiye wakindura. Uriya Ko wapfuye? Urimo 15,000. Ko wapfuye? Uracyari muzima? Cumi ako kinisha 15,000. Uri injajya. Ako tugenda ndozongera gukora kitongera kuhansanga. Umugenge numvishe mwiru. Uri umuhanga. Akugiyo. Akimufata ngo ahungere kumufunga. Hejuru yawe. Hejuru ubwenge bwawe. Guca nje birarangiye. Twitahire. Zigahise ndozonga kuzikoreramo. Twitahire tuzakoresha. Tugahanga. Cyangwa ujye we.